abana bamaze kwigira ibyo ntazi none umwuka byabo. Urugo rw'abantu bazima ruse gutya. Twagira ngo urugo n'abantu barutuyemo. Zirarya Imana wagira ngo nta n'umukobwa urutuye. Mu ndebe. Noneho bashaka ko njya mbyuka ari ngiye wifatira umukuzo ngo ngiye nkugura hano hose. Apana ntabwo bishoboka. Sugar. Karame papa. Papa kuyo kumamagara cyane gutyo. Kuguhamagara cyane ntukajya umbaza ngo kubera ikindi kuguhamagara cyane. Ngiye kubaza ibibazo nsubiza ikintu kimwe. Hano hantu ngiye mikorera amasoko. Ako papa mwana yanjye. Ngiye mba nabyutse mu gitondo ndi kuzinga imyenda yanjye. Ese papa basi ugira ngo ni nkore nk'imashini. Imashini isa gute kuzinga imyenda yawe wumva ko ari byo bifite akamaro ku buryo nyine papa mbabari nawe rwose papa urangora. Mba ngomba kubanza kuzinga nyine gutunganya imyenda yanjye nkaza mu byo gukubura nkaza mu byo koza ibyombo ibintu byose nyine nkabisha nkabyorganiza. Nibo bana bo bigenze gute se ubu mukuru umusaza wawe yabaye ikirara byaranze ubu nawe nari mfite nkabucura ndi kureberaho gutya mvuga ngo ejo cyangwa ejo bundi ugiye gushaka umugabo wajya byuka umubwira ngo wari kuzinga imyenda yawe iwanyu hakomeze hase gutya. Ariko papa nawe nawe kandi uburyo muzarwubaka ese papa basi nimba ubibonye rimwe uhora ubibona se ntago bizongera. Okay. Kwihanga ntago bizongera. Rero ikintu gihari ni kimwe. N'impamvu muhamagaye. Ibi ngibi tubanze tubishire ku ruhande. Ntago meze neza muri iyi minsi. Kubera iki papa? Urumva? Ashaka guhamagara abavandimwe bawe bose. Uze kubanshakira babwire ko mbakeneye mu nama. Papa nese nuko kitameze neza. Kuba nameze neza hari ibyo nshaka ko tuganira twese mu muryango. Twicaye hamwe tugira ibyo tuganira. Kandi ibindi bintu ugomba kwitaho. Izi zibe nk'impanuro ngiye kuguha. Unyumve neza kandi ufungura amatwi yawe wumve. Ibi ndi kubikubwira nkanagushyiramo imiyaga kubera ko wenda ndi umubyeyi wawe. Ariko umukobwa hava akagera birababaje cyane umukobwa ku buryo yabyuka reba amarembo habashyitsi binjiriye ni hano ariko hakabasa gutya. Niba urajya ubyitaho mbere yuko wita ku myenda yawe yego ugomba gusa neza bigomba kugenda gute ariko ibi bintu isuku mu rugo nicyo kiranga umugore wakubaka nicyo kirangwa ahantu haba nk'aba ngana urugo umuntu waza wese ntabwo yamenya ko hano haba umukobwa. Nyine papa ndabyumva ariko ntabwo bizongera. Urumva papa ntabwo mugiye ngo umuntu akore nk'imashini koko kandi shuga ikindi kintu urabona ninjye mukobwa usigaye ahangaha papa nawe wanyumva ninjye mukobwa usigaye ahangaha mbangira ngo mbanze nunganye ibyo mu nzu then nibya nahangaha mbizemo ibyo hanze menye ngo nakubuye nogeje ibyo mujye umenya kari njye nyine usigaye papa. Papa ndikubona amakuru ya Mavide bite Sikuki utagihuza amaso n'abantu none se umuntu ukahuza n'amaso n'umuntu agiye gusoma wongeye gusoma ameze uteze ni imihanda irimo iradukanda turimo turiyubaka. Imihanda iragukanda ntugira iwanyu imihanda iragukanda ufite icyo kibazo ariko none se iwacu niho bazanshyingura buri umugabo ari imenye urumva yakibura akabimbwa. Rero ngiye mvuga ni ngiye nzemeze vi mwereke yuko ahara naso oya nagarugwangana nawe ariko nukumwereka yuko none se nk'ubu maze nk'amezi 6 nagera mu rugo urumva kandi namuhamagara ngo kariya gakurise nkashaka iki uramuhamagara se base amayinite nyakoresha kuba ibyo se nibyo uri kuvuga ushaka kuzemeza so oya none se viyewe yataza gushaka meri tuba turiho rega buri umugabo nugenda mu bwana akamenya gufata inshingano nk'ukumeze mwamenye yuko nimba ufite ize inshingano se ningiye kupa hano hose bakanyishyura urumva ibaze nyine urwo rwego rwo kuri gukupa waravuye mu rugo wabuze ibyo urya wabuze aho urara se nese ufite ikihe kibazo none se njye mbyuka nimo kubyganira mu masafuriya n'abakobwa ubyigana nande si ibiryo byari bike ku buryo tubyigana ubuse warukaga kumvugisha umuntu nukugushaka nk'ushaka urushinge ese kukuvugisha uko wagira ngo nkuvugishije bahita bamatipu cyangwa baranyishyura ahangaho ukora se baguhangaye nibanga ry'akazi urashaka ngo umenye amafaranga nkora none nawe uhita ujye kwivanga mu kazi kanjye unyirukanishe umugabo wapfushije reba ukuntu wigize Shuga nawe yigize inshinzira aho sinkivuga ahubwo se viyameze aracyafunga mu mutwe nk'ibisanzwe Subwo iyo adafunga mu mutwe ubunangana gutyo reba nkaho umuntu akoroheye
ariko rero nawe reka nkwibutse yuko Mary ntawe uhari. Nimba adahari se, nimba adahari. Nyine ntiwipanga akazi ngo wigire Mary. Urumva kuko n'igitsure cya Mary ntacyo ufite. N'ijwi rya Mary yavugiraga hejuru ntaryo ufite. Rero ibintu byo nese kugira ngo umuntu akubwire wumve nuko asakuza. Ntabwo ushaka kumva kubona ibintu uko bishoboka cyangwa bidashoboka. Wavuye mu rugo si wabuze ibyo urya, nta wakwirukanye, sibyo? Si wabuze aho uromonganye uragiye. Umva cishwaho dutabumva icyo nagushakiraga. None se ubwo uraje Ndaje. Wigize nyine umuyobozi w'ubuzima bwanjye. Hano bari kugwemba amafaranga ngahe akubuza kuza mu rugo. Kukwezi nkuratiranye. Ubwo bangaburiye na kuryama hari. Urumva ni nko kuvuga ngo nishyura 100 by'inzu bakandenyerezaho 30. Wavuye mu rugo se kubera kubura inzu. Guca agasuzuguro rega viye. Agasuzuguro se kai wasuzuguranaga nawe. Yaramaze avuga ngo ntacyo uzigiza ndashaka kumwereka yuko njyewe urumva nshobora kubona uza kuba umuplant ngo batagusuzugura. None se nagombe nta n'amayinite yo guhamagara abashiki bavugira. Ahubwo kuba waje kundana ntacyo uzanye kandi mu rugo nta kibuzeho. Abakobwa mwese mfite nta kibazo, ariko nk'umuhungu yakagombye kugendera mu njyana ya se, amenye ngo papa ibintu yifashe byose, nimba mama wacu yaritabye Imana akigendera, ariko reba imyaka mbamaze. None se ni amafaranga mbuze? Tuvuge ko mbuze amafaranga. Amazu ndayabuze se? None se kuzana umugore ngo yigabanye imitungo y'abana banjye byari binaniye? Ariko hoya ibi byose mbikora ku bwiza bwanyu no kugira ngo mubeho muri amahoro nta n'umuntu umwe wazanga bavanga. Rero ninjye mbabwira ikintu mujye mumfashe, munyumva ibintu byose mubishire ku murongo. Kuba nakubwira ngo korana isuku suko mbuze umukozi nazana hano ngo azajya akora amasuku yose, ariko impamvu ubona ko mbikurikirana bibabwira ngo mujye mubishira mu murongo wose nuko mbizi ko ejo cyangwa ejo bundi uzashaka umugabo. Ese indanga gaciro uzagira ujya ku mugabo nagasanga iwe hasa gutya zaba ari zihe? Rero ibintu byose babyitoza bakiri bato. Babyitoza bakiri bato. Byuka mu gitondo mbere yuko witekerezaho ubanza utekereze ku rugo. Hano ni iwanyu naga ari iwanjye. Ntago bizongera papa. Ndagupromisinga ko bitazongera. Numva. Last warning ntago bizongera. Uzajya ubyuka usange nta kibazo tuvuge gutya. Nimba tubyuka mu rugo hasa gutya ubwo hari icyo kurya banunganyirije. Icyo kurya. Papa kandi kukubwira ko nabyo nari ngiye kubijyamo. Nijo. Ukuntu ibintu bimeze dore ngiye. Shaka uburyo ntunganyiriza icyo kurya bisigaye byose ndaza kubyitaho. Papa iminota mikeya ndahita mbikuzanira no kuri hangane papa. Bikurikirane rero ndebe uko bigenda. Papa wihangane. Umva. Mu cyayi narabigusobanuriye. Amajyani make cyane ashoboka. Isukari ntukajya urenza ibiko ibi. Ndabimpagije. Kandi nujya ujya guteka jya usohoka mu gikona ruko wagifunze. Okay. Ikibazo cyangwa urakizi. Nje uriya musore sinzi shitani mubamo. Papa nawe. Papa reka maze ngutunganyirize ndaje. Kamaze ngutunganyirize cyane. Mwana muto nk'uyu ngureba imyambari yasigaye yamba. Sikavutse ejo bundi nkareba none ukatangiye kwambara imyenda igera hanga mukondo waza. Sinzi abagabo b'iminsi uburyo bazashaka pe. Ni ikibazo gikomeye cyane. Umva cyanzanye ndumva ibyo uri kumbwira tutari kumvikana. Ariko tunavugana bamaye na kibiye umuntu aje gushaka gafege ko. Muhemba se kuko gushaka gake. Nyine ukuntu umuntu abaho. Iki giporezo n'ibiki byose. Ngo waruvuze ngo urashaka gake mu kwa kundi ni terime z'abajene bajye bavuga ariko ngiye ndashaka nyine. Kandi ugiye gusara. Nukuri. Umva icyanzanye. Papa aradushaka. Ryara atabashaka mugende nyine ashyira abakobwa imbere nicyo kintu azi. Urumva mugende nyine gabanya uburara tujye mu rugo baragushaka. Nanjye viyaranshaka. Nawe urimo. Nubwo yabyaye nawe ariko barakubyaye. Se nyine arashakira iki. Viye nimba ashaka kuki ataje kunyirebera. Naho ngaba ababyeyi batangira gusuzugura abana ugasanga ngarimo aragutumaho. Urashaka kuba. Kubera nyina zambwire ngo ndagushaka. Wibwiye ukava mu rugo nta kintu wabuze, nta kibazo ufite, uri gusaba bibiri ngo haga urashaka iby'iferege. Urashaka ibyiki? Reba ukuntu uri guta ibiro buri mwanya. Reba. Ufite ikibazo. Kwakunda umuntu akora siporo nyine zigororwa. Wari ukora siporo. Ugabanya iki? Nyine kuba fit ingenzi gukupa ibyo bintu nyine nibyo nkora kugira ngo Nufite ariko viye nimba ashaka agenda umubwire nimba ashaka. Ntago njya kumubwira naje kukureba.
tujye mu rugo. Nagaragaza. Ikihe kibazo? Tujye mu rugo. Ntungange nagaragaza. Tujye mu rugo amavide. Ntabwo wumva ikinyarwanda. Wagira akakugora nukuze. Wamenye ko umaze gukura. Uranyibutsa imyaka yanjye ngiye ntabwo nyine. Cyanyereka nk'abakobwa umarira hamayinite. Habe tuvuge ko njye utampamagaye. Ndi mukuru uko nta n'umukobwa n'umwe habe no guhamagara nkawe. Bose ni n'abasazi nyine abeza si bapfa ubusa. Abasazi se wowe urabona haramuka. Ngaho musore mwiza we. Tugende ntago ngusiga hano. Ntago ngusiga hano. Cyo kibiri rero nimba ushaka ko tujyana ubwo ngiye ku munsi nkora 1000. Tugende ndayaguha ntitujyana mu rugo. Iyo nda. Nimero yawe ya telefone. Gacangemo. Erega buriya iyo utavuze nabi Debi ubundi ni wowe wanjye nuko uvugira hejuru ukagira nakasi. Burashyira gitatu nyine kugira. Zajya ngira shugu tumva siwe mufite cye kibazo. Twari tugeza gukanda kanyenyeri. Fa kuvuga ibyo uvuga. Yishyizemo utaza kuyibeshya. Naho ubundi si gitatu. Androdi. Aho buri umugore usige umagaye saa 3 z'ijoro utekereza iki? Ushaka kumpanura se mbimenye? Sinze nishyura inzu. Hari iminsi mwese mumaze kwangirika mu mutwe koko. Nibyo byanyabyo mumaze kwangirika mu mutwe. Wowe bibaze nk'ijambo uzuye tutangiriraho ku muntu w'umupapa nkanjye. Nta n'isoni ufite ngo bimeze gute cyangwa bimeze gute. Ubwo nubuhe burere baguhaye? Cyangwa amafaranga umukeka ko hari icyo yaminduraho ku buryo wumva ko nkwirukanye hari icyo nahomba. Waba umupapa umumagara saa 6 z'ijoro. Ushaka ko umupaka yari n'ugupfaka yuro. Rero kamubwire Gashuhe. Nkuko mbikubwiye gutyo ubyumve. Gashuhe jya ugabanya gushuha naho byakugeza mwana wa mama. Ubanza unanyumve neza ibyo ngiye kukubwira kandi ubyumve neza. Nizere ko amatwi yawe ari kunyumva. Gashuhe. Mu masezerano twagiranye yo kuza mu nzu zanjye ayo umukobwa wanjye yaziyemo he. Umukobwa se? Gashuhe ndakubajije gutya mu masezerano twagiranye yo kuza kuba mu nzu zanjye ayo umukobwa wanjye yararimo cyangwa ntago yararimo. Erega buri umukobwa wawe buri n'umwana mwiza. Umwana mwiza ibyo atanye kubikubwira rugikubita ariko n'umwana mwiza. Gute? Araganira agira ikinyabupfura ariko yaragukurikije. Maje kubivumbura. Hanyuma ngo abayaje gukora amasuku iwawe. Ayahe masuku abayaje gukora nangi wanjye mu rugo atabasha gukora amasuku azayakora iwawe. Mupfana iki cyangwa muri ikihe kintu muba muri gupanga? Gashuhe mbwiza ukuri. Akora amasuku iwanjye. Narimutse se. Aya. Iwanjye ngira ni mu cyaro handi mfite ahandi ni hano. Ese ajya gukora amasuku mu cyaro asize hano. Gashuhe nawe n'umwaka. Njyewe Umenduye njije asanti ibyo nakwiraga nibyo ngibyo rero muhaye gasopo ku mukobwa wanjye. Muhaye gasopo ku mukobwa wanjye nimba waraje gukodesha hano nago waje gukodesha amarogi ngo uzaba wangirizamo abana baba. Umukobwa wanjye aracyari muto. Aracyari muto. Yakubwiye n'indi twakoze. Gashuhe nyumva. Hari n'ibindi mwaba mwarakoze. Namwigishije kura. Cyakiri umunyeshuri ari mu wa 5. Arumuye mu mutima rero. Bahumura. Yese kurara bijyanje. Hari birya byo kuba nari birya ndakuzi. Uri umuntu muzima koko. No mapanga yinigeze kugira bazima urimo. Usibye akantu k'umwanda nawe ugira sinzi aho kuri icyo kibazo. Urumva? Akantu k'umwanda ko karanze uri umuntu ufite udufaranga dufatika po ufite akazi keza. Ariko umwanda waranze sinzi abakomisiyoneri ahantu mukuru umwanda simpazi. Gusa ikindi kintu nakubwiraga ni iki ngiki. Amasezerano twagiranye y'inzu. Agiye kurangirana nuko twarangizanye ntuzongere kunyishura. Ngiye kwera mu buntu. Simvuze gutyo. Ndagukunda. Simvuze gutyo banzu nyumve. Sobanuka ibyo ngiye kubwira. Ubu uko biri kose kugira ngo ugumemo cyangwa uzavamo bizakurikirwa n'abahungu banjye n'umuhungu wanjye cyangwa abakobwa banjye abana banjye. Nose niba twarikiranye kuko ngewe ubu ngubu ndi kubona bitangiye kwanga ndi kubona nabahamagara nkabaha umurage nkabihera ibintu byo nkabibagabanya. Hanyuma nushaka gukomeza mu nzu uzaganira n'abana barebe kuzagumamo. Ugiye gupfa se? Kandi kureba ubwo rero Gashuhe wowe ndabura umuntu mukuru nabikubwira nabigusobanurira. Ejo ubu nagize nyangiye kwipimisha kwa muganga. Basanga mfite kanseri. Urwego rwa kanseri.
Bampaye igihe gito cyane. buri Imana irebe imbwa nihumbye kuba mu nzu amezi angahe nishyura ugiye kuguduka. Abyigushimisha cyane abana mfite nawe urabazi. None ubwo nahamagaje inama abana baze mbahe imitungo bose. Tewe uburyo nyine buri muntu ngenda bagabanya bose buri muntu mu mutungo. Ariko nanone icyo nashakaga cyihutirwa nuko wowe waza mu rugo ukaza ukambera gihamya kugira ngo bose hatazagira n'umuntu wagira gutya ankure mu buzima kubera ko nabagabanyije imitungo cyangwa kubera ko nababwiye ko ngiye kubagabanya imitungo. kandi uri umwana mwiza ubuse uramuka kandi k'inyuma arakubyaye se wicyo umusabye no kuza ukaba mu nama y'abana banjye kugira ngo nibura uzabeho uvuga ngo uzambere gihamya mu gihe cyose. ubwo nupfa nzambishyura bishuwe ntukajyushuka kandi urabura urambabaje ubuse niwe mwana uzasigira imitungo minini nzanishyura amafaranga uko biri kose uko byanditse Mavide niwe uzasigarana imitungo. banyirukanishije ntabwo naharara Mavide yayintwikiramo. Niyo mpamvu rero nakubwiraga ngo sinshaka ko babimenya. Wumbi kubwiye gute ariko sinshaka ko babimenya. Gusa rero turagenda dukore sambura ariko mu myandikire nkuko mbikubwiye ubundi Mavide niwe wanditse ku mitungo yose. ubwo ndabahe umuntu uyu nguyu aramuruta yarimo kungira inama ngo sinzacike mu rugo ndahageze none murimo muranda wagira ngo ni iki ikibazo mbihaze. ibintu uri kuvuga ntabwo biri kumvikana. Urumva ibintu uri kuvuga biri kumvikana. Ntabwo byumvikana. nta hato Siko wikunda. Umuntu abibutse yuko iyo umuntu ageze ahantu akicara bagira ikintu bamwakiriza. Tukakwakira se Ariko kubera ubundi iki tugushimira wabaye. kubera ko byagenze gute. Shuga ungendaho gake uri bucura ntanagucurika urumva ntugire Ese biracyaba kubita hano ngo bucure ngaha Bucura. bucura. bucure se niwe utavuga Iminsi umaze Bucura niwe utagira udahari. ijambo Kubera ko umaze iminsi udahari. umugabo n'uwihigira ubuzima mba ndimo guhiga kugira ngo umuntu Uzanyikize Akuma ngaha duhita ahantu hose uzanyereye. papa bari kuvuga Duhere Mavide, ibyo uzanye Mavide, nyine. Mavide. ndacyashakisha rero se umuntu arashaka rimwe agahita agwa ku bintu byose. Sawa rero ngaha tuza aciriye. rero murebe akantu wowe wireba mu rugo urebe akantu urebera umuntu Mavide ninde uri kubwira ngo wiriwe mu rugo? Urambaje koko naye nagaye. Ninde uri kubwira ngo wiriwe mu rugo? Kumwiriwe. Twihanganiye twinjamo gato cyane. none se N'ubundi uriya nibwo ahageze. Yego. none se wowe ko numvisha bavuze ngo ni inama y'umuryango umubara mwaje gusiza imperuka ari umupangayi vana mani umuntu ajya Ariko kangubaze Mavi. Ikinyamfuru uzakiga yego simbyanze. Mu buto naragerageje ariko mu bukuru wihangana Sibyo se uri namubwiye. ikinyamfuru. Sibyo narindi kuvuga. noneho ugiye kumfatanya n'izi nshinga Ntabwo ari ibyo ngibyo nahoze mvuga. ndababajije ni gute umuntu aza akicara akamara iminota 30 iminwa Tuzi iyo wari waragiye hari umuntu wagutumye. Ntaki- Hari umuntu ugeze umuntu agutumye. yabura n'igikoma mu rugo. iri imbobo bikiye mu nzu. Ariko papa umva ukuntu aje ari kuvuga papa. Mavide jya wubaha abantu. Ese ubundi Jya wa wubaha mugani si nzanye umushitsi umupangayi. nimba ari umupangayi wanjye hari uwamuzanye mu mazu yanjye. None Hari se uwamuzanye araza mu amazu byacu yanjye. gukora iki? Ariko iyi ni inama Ariko y'umuryango, papa nanone utangiye no nawe kwigaragaza nawe nabi. Si ubu ngubu si uri umupangayi. kurengera. None se kuki uyu nguyu ariko Mavide. mwana mwumva wasanga Nakonye wintera. Si winyariye nkureba. nawe ntago wamusesereza bingana gutya. Mubwire. Inyari umureba. Uyu nguyu usibye no kuba ari umupangayi ameze nk'umuvandimwe wacu. Kuko Ameze ariko nyine mwese ubwo ntabwo ari we n'abaduhaye umwanya mwavutse abareba mukuza bareba. Nuko nta mwana uvugira muri papa we nuko nta mwana uvugira muri Ako kunyana kagakuremo ntago byari. Ariko agomba kavuga bifitiye uburenganzira none se tuvuga kutane. ariko papa uri gusebya Mavide imbere No, y'umutuzo. noneho utaniye nani. narakubwiye ubugoryi bwawe akaba ajya hagucira. Ariko se mubanze mu nyumve neza. Ibyo byose Kumvikane n'ingaruka kumvikane zayo. mubanze mu nyumve mutuze mubanze mu Uriya nyumve. naceceka. Mavi wabuze impamvu nabahamagaye hano. Ko biri kose ushobora kuba wamenye ko nimo kubura uburyo bw'ubuzima ukaba ugiye kuma igishoro umuntu akibeshaho buriya uwagira yagira umubyeyi. Ngo bagiye kumuha igishoro kubera si urara. Kwako wirirwa muri karitsiye. Barabura kudutekerezaho twe twirirwa mu rugo. Mutuze twumvikane. Ariko papa uzi ukuntu Mavide aje ari kuvuga. Ntazatonganya abantu abantu mutegura ameza si wahashye ibi. Mwatuje. Abakobwa ntabwo uri amabere yabo ko bakuyemo inda cyangwa wowe ntabwo uzi kubireba. Amaze wose uvuye wateze ingahe. Yego wateze Ko ingahe. wibonye. Nakubeshye. Ubuze iki? Ubuze Menya iki? mama w'aba bana. Hasi ubundi yashate. Umva rero nawe Nawe ibintu bya hano twakoroheye. Nawe twakoroheye.
umva Gashuhe. nshobora kuguterura aho ngaho Uje ukahita hano. usubira mu nzu Yeah. ukodesha. rero ikintu gihari ni iki ngiki kumvikane papa banza amakuru ukuri hano uyu muntu rwose kumvikane na muzanye umuvandimwe twabanye nawe ni umuhamya muramuzi nta muntu nyine utamuzi. n'abaduhaye umwanya kumvikane ntago najya guhaguruka ngo nzane umuntu hano ntamukeneye nose nimwe mwihamagaye Ese papa nimba umukeneye ni ngombwa ngo aze ari kuri kumvukune ari kwiha ijambo. Iyi ni umuryango, iyi ni famille, ari kwiha ijambo ngo kandi wari umuturanyi aba wawe. bazabona abagabo bavuga gutya nari ncecetse numve nimba hari uburi buzima hanyuma se wowe uzabona wese umugore uzanye umugore Uramufite. ko muri murambira indi imwe nawe ndavuga kumvikane mubanje mujye munumva kumvikane Ntigurikunda. noneho mumpe ijambo Uruzi munyumve kuva, munyumve ngeze simba nacecetse impamvu nabahamagaye Aba hano mwese badashobotse. hari imitungo myinshi mfite mutazi sinababwiye igishoro imitungo kandi Papa, ngo urimo ase gusivuga cyane wacecetse Papa iyo nkuru niyo twashaka kumva ariko hagati aho iyo mitungo wagiye ubona. harimo bwa busitani bwa hariya hepfo golden gala murayizi sare zose amapisine byose hariya ni iwanyu amazu y'abapangayi ya Kabeza mfite amamezo de passage agera muri 3 n'aya mazu hano mu rugo aho dutuye sibyo n'udufaranga turi kuri konti singewe ba hano ongeraho ngo umurage wose ni uw'umuhungu ubundi umuhungu niwe warage Ariko ubundi ubundi Umunani ni uw'umuhungu. hanyuma se ubundi ahantu mureke ahantu mwigabanye hamaze iminsi wireba nceceke mwigabanye umutungo mutazi umuhungu se nceceke Menya mwigabanye ko umutungo nanjye mutazi ndibucura. cyangwa muranyumva mwumva imitungo mfite yose twakigeze hanyuma iyo mitungo yose n'ubundi ndayifite. ni ibyanjye ni ngewe ba mu rugo nawe ukunda kugenda impamvu mbahamagaye uyu munsi munsi nuko ejo bundi nijyanye kwa muganga nabibwiye umuvandimwe ntijyana aho ngiye gucekinga ndebe umubiri wanjye nameze gute bansanga mfite kanseri urumva buri rero ko kintu nsigaje cyose igihe kiba gifite garanti urumva arapfuye urumva ko nsigaje igihe gito cyane yararamupfishije. hanyuma rero nindi gushaka buryo Urwaye tunabasaranganya kanseri? biriya bintu muzajye kwivira mu buzima Ako- Mwese mfite ikintu nakoze iki? uretse gato. Ikintu cyo gusaranganya urasaranganya gute buri Ufite muntu umwana ufite umwe. unamusigiye hako Ufite urabura umwana kubabazwa nuko urumva. papa arwaye mwese ranganye afite umwana umwe se twe turi nka hano none se Asoni. abakobwa barababara mu murage we Umwana umwe. hako nkawe wigize ikiraro ukora ugenda umwe, ubunga nka babiri, rombi none urabona kabiri furo mu kibuno wowe twumvikana ntabwo uri mu bana ngeviye si ikinyabupfura reba wavuze disipurine Byonyine nta nubwo wiyubaha imbere ya papa wawe. Reka nkubwire ndi bucura pe ndi bucura ariko nawe mafi nawe ntushobotse nawe ntunzane ahora akagenda mu bahungu ngo nirwa ngena mu bahungu papa se katari yambana n'uwo muhungu uri kunshinga yavuze ngo ararwaye mwacecetse atasuba ngena nshinze imbabarire njye mbabarire sisa ndakubaha uri mukuru wanjye ariko ase hari mavida hari shut wanyeze up fuck up wacecetse hanyuma se muri kumva ibintu tuzabigabana muzabigabana gute ikinyezi nuko hanyuma buriya aho ngaho watangiye kuvuga n'ibyiyumviro buri kumva rero imitungo rero wayisigumana aba ngaba nta kamaro bafite abakobwa ubundi umurage aba ari umugabo bashaka umugabo babona umurage kimwe nk'uko umugore nashaka yaba abonye umurage w'iwacu si ibintu byumvikana bye ugiye kuzana nabitwika byose n'ikindi gihe rero Gashuhe Biragushira nawe mu mutwe. nagusabaga ijambo nk'umuntu mukuru tubana ubanze wumve paraporo uburyo wumvisha aba bana uri kumva byagenda gute abana buriya nanjye meze nk'umubyeyi abana ntabwo batagaye nabyarwa nawe wowe ntabwo umwana wawe yakumva ko urwakishimiye imitungo ninde se wishimye hano urabona hari Umugabo uwasetse aracyanuka ninde wishimye hano mwakumvisha ubundi uyu nguyu ubundi wowe waturutse he waturutse hehe mwakumvisha ibyo umuntu ni ibintu mukuru wari butubwira Umva, twese bibaye byiza si wadusohokera Rubanda. sohoka ahangaha ugenda sohoka ahangaha ugenda ubundi ibi ni ibya famiye nitwe turimo watuje bagabana, akavuga ngiye ko bagabana. ari ngewe umubajije ibyo Papa, mubaza ahubwo bimwe uno muntu uba afite Komeza, amagambo afite urwunge mu kanwa uko nabyumva urasa ku ntego buriya randirodi wowe twabonye kuva kera turaziranye n'abana cyane bataravuka wewe wabaye nk'umuvandimwe bano bana babareka imitungo ukayima n'ubundi nanjye ndi umuntu Aso, bagenda. urumva Umva, reka nkubwire haguruka ahangaha haguruka ahangaha ugende. Papa haguruka Shuga, hagurutse icara, nano icara ndakanga hano, njye icara. ntabwo ntiwongeye kuvuga ino mwubahuke se mwubahuke nakubahuke waravuga ngo tugabane imitungo ya papa. ako viye ngo ngire ikinyabupfura gike reba ukuntu akuruza akanywa no hakuri w'ikiruhuye arimo gukurura umuntu urangwa n'uri no kurwanira iby'iwanyu uraho ngaho uri kumva umuturage ari gushaka kujyana ngaho rero mu nyumve rero ikintu gihari ni kimwe ninjye njye uhoraha nababwiye ko ibintu ndwaye byose ariko mu by'ukuri sindwaye
nashaka kumva ibihone by'abantu mfite cyangwa abantu mbana nabo buri munsi bibantu. Muri kumva? Ikindi kintu mugomba kumenya. Naranze kubabwira ariko ni byiza mbabwire n'umuntu mukuru yumva. Kuri mwese nkuko mwicaye hano nta numwe mbya. Nta numwe tunahuje n'amaraso. Ni ibintu byanditse no muri leta birahari ni mugire ngo nimbizi. Banyumve neza tubyara inzo. We Mavide munyumve neza. Papa siko ndi bucura bwawe. Nyine munyumve neza nimba mushaka kumva mumenye n'ukuri nuko nguko. Ibi bintu byose biranditse muri leta biranditse kuko nagucwa kujya gutora umwana mu muhanda umujyani wawe ngupfe kumurera gusa nta kintu na kimwe ufite muri leta. Muzajye mwese mu midugudu mutangire mu kagari yewe mujye kubaza amakuru hose na hantu batayafite. Nuko nabasabye ko bagomba kubigira ibanga bazabimbikire ngiye ubwanjye n'igihe nikiranza babwiza ukuri. Nabareze nzi ko nzabakuramo abantu bazima nta kintu na kimwe nabimye na buri kimwe cyose nakibahaye. Ariko muranze mwarandumye mwabaye imbwa gusa. Papa tuvuge ko muri abantu bose nta mwana n'umurimo. Ikintu mugomba kumenya ni kimwe. Ubu ahubwo mutangire kuva n'uyu munsi buri muntu atangira ashaka se na nyina. Urumva? Papa. Usko ndi bucura bwawe. Ndakubwiye ngo ndekura. Sibyo? Wandekura? Papa urasiga bucura bwawe papa. Urasiga bucura bwawe papa. Ndabwiye ngo mundekure. Niba nkakiri. Ndabwiye ngo mundekure. ariko vie nabonagamo imbusane mu mazuru yacu. Wandekure. None se uracyakurikirana kavimwe ubwo turabavandimwe sinakurongora. Aho ugira ubwenge. Nturatekereza ukababara. Mva nk'ikintu kibabaje aho. Ntuzi ni wanjye. Sha we noneho abantu uzanga. Ndabamenyesha ko ababesha nyine yagira ngo arebe. Wajyaga wirirwa wikatishwa. Sugar. Ongera ukate. Sugar. Wowe ubwo tora umuvandimwe si wa mbere umugore. Aha, nibyo mushaka.